Twongere tubahe ikaze mwese mukunda gutega amatwi ndetse no gukurikirana ibiganiro Neza One TV tubategurira umunsi ku wundi. Kuri uyu munsi wa none rero twabateguriye ubusobanuro bw'amazina agiye atandukanye. Ku ikubitiro, kuri uyu munsi wa none twabateguriye ubusobanuro bw'izina Stella. Guhitamo izina ryiza wita umwana ni iby'ingenzi cyane, kuko aba ari impano ye ya mbere uba ugiye kumuha kandi itazigera yibagirana, cyane ko bamwe bavuga ko igisobanuro cy'izina gishobora kugira uruhare mu itsinzi ry'ubuzima bw'umwana bw'ejo hazaza. Izina Stellan rikomoka muri Suwede, rikaba riva ku ijambo Stella, risobanura umunyamahoro cyangwa umuntu utuje. Riri mu mazina agezweho muri iyi myaka. Umuntu witwa rino zina akunze kurangwa no kwiyubaha, gufata inshingano, ndetse aba ari umuntu uhamye hamwe, utajagaraye. Akunda guharanira umutekano w'umuryango we, akunda abana, ndetse akunze no kuvamo umubyeyi ubasha kumva kandi ashyira mu gaciro ibyo yumvanye abantu ndetse n'impande zombi. Iyo ari mu mwanya wo kuvugana n'abantu benshi biramworohera, kuko azi kubana n'abantu kandi afite uburyo ashobora kwiharira umwanya wabo anabashimisha, bigatuma abasha gushyira abantu mu mwanya utuma bamutega amatwi bitamugoye. Abantu bakunze kumwigiraho kuko baba bamufata nk'umuntu mwiza, wihangana, wumvikana kandi utirengagiza abandi. Ni umuntu ukora neza imirimo y'ubukoranabushake mu gukemura ibibazo by'abaturage. Ntabwo aba ari inyangamugayo ndetse akanafata inshingano. Akunze guhagarika ibikorwa bimwe na bimwe kubera gutinya ko yahuriramo n'ibibazo ku mpamvu zo kutigirira icyizere, ndetse akanagira ubwoba bwo gutangiza igikorwa cye. Ntabwo akunze kugira ibibazo by'ubuzima, gusa rimwe na rimwe ashobora kugira ikibazo cy'amazi make mu mubiri. Ibi ni bimwe mu bisobanuro by'izina Stella. Nawe waba witwa Stella cyangwa uzi umuntu witwa Stella, wumvishe ibiranga umuntu witwa Stella ukareba na Stella uzi, wabasha gusobanukirwa neza nimba koko ibi twavuze ari byo ubona kuri Stella nyawe waba uzi. Niba ibyo ubona kuri Stella cyangwa ibyo wumvise twavuze atari byo umuziho, watwandikira kuri comment cyangwa ugakanda like, ushobora no gusharinga. Kuri uyu munsi wa none twabateguriye bimwe ku izina Stella. Ubutaha tuzabategurira n'andi mazina agiye atandukanye. Turakurarikira kuzajya ukomeza gukurikira umunsi tuzajya tubagezaho ubusobanuro bw'izina runaka. Mwakoze kubana natwe, mukomeze gukurikira ibiganiro bya Neza One TV, munakanda subscribe, musharinga, munakanda comment.